Reka nongere mbahe ikaze rero, karibu karibu, mbahaye ikaze ku ijambo ry'umwimerere. Germain Muhirwa. Shalom Bashem Elohim Eloheyi Avraham Yitzhak Yaakov Muhirwa ba Yeshua HaMashiach. Maze anachnu holochim lirohot hayom, nicyo tugiye kureba uyu munsi. Uyu munsi tugiye kureba kuri babandi bavuga ngo Paulo, Paulo, ntukoreho. Ariko se nkweretse ko abantu bose, abahanuzi, yaba na Kirisito, bose bari abirabura muri Bibiliya? Iyi Bibiliya ugendana uvuga ngo inyandiko za Paulo ntabwo wazikoraho, noneho kuki bakoze ku zindi nyandiko zose bakabihindura, bagahindura na Kirisito bakamugira umuzungu, ukabyemera? Noneho Paulo twakubwira ko ibyo nawe babigoretse, ukavuga ati ntukoreho. Reka nze nkwereke ba Salomo, umwami Dawidi, ba Mose, Kirisito, bose bari abirabura, byose barabihinduye. Umaze kumva ibi bintu rero, ndumva utongera kuvuga ko ibya Paulo, izo nyandiko nazo batazihinduye. Narabikweretse. Niba udafite gihamya, iyi ni gihamya ipfundikiye ibintu byose, ubundi wihera ijisho. Mbanze mbasuze rero ku bw'Iteka, Imana yacu, Imana ya Aburahamu, Isaka na Yakobo na Muhirwa, Imana yawe, Imana yanjye, Imana yacu twese. Uyu munsi rero tukaba tugiye gupfundikira neza neza bidasubirwaho, bikwereka ko ibintu byose byo muri Bibiliya byinshi babihinduye, ahubwo bateshejwe n'Uwiteka kugira ngo Bibiliya batayinogonora. Barayiyungura, barayiyungurura, bafata ibintu byose babyitirira abazungu. Noneho barangije boza umwirabura ubwonko, bamukorera iyozabwonko, kugeza n'amagingo ayo umwirabura ukaba ushaka kumwereka ati dore ukuntu ibintu byagenze, akaguhakanya. Ndibaza neza ko nyuma y'iyi videwo utazongera kubihakana. Kandi aho like rero kugira ngo twinjiremo uku kuri kubohora imbohe, kuko byanze bikunze ukuri konyine niko kuzabohora imbohe. Ngaho ihera ijisho, ubundi ugaruke utubwire icyo utekereza. Bamwe bavuga ngo inyandiko za Paul wikoraho, wikoraho, sigaho, sigaho. Niba Kirisito baramuhinduye bakaguha ibishushanyo, Imana ivuga ngo ntugasenge ibishushanyo, Imana ivuga iti ntuzakore ku ijambo ryayo ngo uvaneho cyangwa wongereho, ibyo bakoze. Numara kureba iyi videwo, ugaruke ufite umutima usukuye, nta ngingimira, utange igitekerezo cyawe, kuko ugomba gukunda Imana, ugakunda mugenzi wawe, ugakunda n'amategeko y'Uwiteka, kandi ukemera ijambo ry'Uwiteka kugira ngo ugendere mu nzira z'Uwiteka. Nicyo nkwifuriza. Ntabwo nkwifuriza kukuroha ngo nkujyane mu buyobe nk'uko benshi babitekereza. Ihera ijisho urebe ibyo bakoreye Bibiliya, ubundi noneho uze tuganire. Ikaze, mbahaye ikaze nanone ku ijambo ry'umwimerere, Jeremy Muhirwa. Uyu munsi tuganire ku wambajije ngo ni gute tuzi ko abantu bose muri Bibiliya bari abirabura. Uyu munsi rero ngiye kubereka ukuntu abantu bose bo muri Bibiliya bari abirabura bidasubirwaho, atari ibyo gushidikanywaho. Nawe nizera ko uyu munsi urahita ubona ko koko abantu bose bari muri Bibiliya bose bari abirabura bidasubirwaho. Kaze mbikwereke. Hato bamwe bambaza ibibazo ngo nimbere ukuntu umwami Dawudi ngo yari umwirabura. Reka nze mbikwereke. Tuzi ko mu birabura harimo inzobe, harimo igikara, harimo imibiri yombi. Ibyo ni ibintu bizwi. Hari abantu bafite inzobe, imibiri yombi, cyangwa se igikara nyagikara, right? Ibyo ni ibintu twese tuzi. None rero muri ya gahunda yo kubabwira ukuri kuko kwari kumeze kuva kera na kare, uyu munsi ngiye kubereka ukuntu abantu bose muri Bibiliya bari abirabura bidasubirwaho, bidasubirwaho ariko bidashidikanywaho. Byo byari bivuga wenda ushobora kuvuga uti ndashidikanya, ti wenda se bishobora kuba byaragenze gutya na gutya. Ahubwo ngewe ikimbabaza ni uko nzi bike. Yaba nari nzi byinshi, nkamenya uko kuri kose uko byagenze. Nzi bikeya, nibyo nzagenza mbasangiza, namwe mugashaka nyine. Mushobora no gushaka mukamenya byinshi kurushaho, mukandusha, nk'uko umwami Kirisito yatubwiye ngo dushobora gukora byinshi kumurusha n'ibikomeye kumurusha, ariko ntitubyumve. Yarabitubwira ntitubyumve. Namwe rero nzi ko mbabereye nk'urumuri, nkabereka nka bike mfite, namwe mushobora gushakisha mukaba mwanandusha no kumenya uko ibintu byagenze. Uyu munsi rero tugiye kureba ukuntu abantu bose muri Bibiliya, bose bose, uretse wenda mu Isezerano Rishya hajemo bariya Bagereki, hakazamwo n'Abaroma, ba mbere bose bari abahanuzi bakomeye, ba Mose, ba Yeremiya, ba Ezekiel, ba Obadaya, ba Samweli, ba Dawidi, ba Salomo, bariya abantu bose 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 bose, ba Ezekiel, bose bose bose, uko bazi bose bose, ariko bari abirabura bose, ariko nta n'uyu n'umwe ukuyemo bose. Banza ukandeho, kanda like. Nzi ko ubura ubutumwa bukomeye cyane, ugomba gukandaho like kugira ngo uzamuke, noneho bigere ku bantu benshi bave mu buyobe. Bave mu buyobe. Ndibaza ko nyuma y'iyi video ntawe uzongera kumbaza ngo nimwe ukuntu abantu bari abirabura. Nihagira ubona abantu bari kunyarukira bambaza ngo tubwira ko bari abirabura, mujye mubabwira iyi video bayirebe. Hari n'izindi nyinshi nakoze, ariko zose ugenda ubishaka ko ni nyinshi cyane, ntuhite uzibona. Iyo ugiye kuri interineti ngo urebe ibintu byose twakoresha kugira ngo turebe ko bikiriho, barabihinduye. Ibintu byinshi bagiye babihindura, babivanamo byose, babivanye barabihindura kugira ngo abantu bashyashya bazajya baza babishakisha batazayibona. Mbere yo kutwinjira rero muri ibi bintu by'uko ubwoko bwose bwo muri Bibiliya bwose bwari abirabura, reka manze nkubwire ikintu kimwe. Abazungu bavuga ngo iyi si imaze imyaka amamiliyoni n'amamiliyoni, ariko Bibiliya yo ikatubwira ngo ni imyaka 6000. Si byo? Siko bimeze? Noneho nta muntu uhita wibaza: ese ndafata ibihe? Ntabwo nari mpari, byagenze gute? Ndabigenza gute? Ntimukarebe mu myaka 6000, ariko imyaka 6000 kuvuga ati ubw'Imana wenda biri mu ijambo bishobora kuba aribyo. Ariko nanone bano bazungu njye ntabwo njya mbizera, kuko ibintu byose barabihinduye. Bishobora kuba wenda byarabanje igihe kirekire, wenda bakaba barabihinduye ukuri kuntu. Njye ibi bintu nemera ko biri ari ijambo ry'Imana, ariko nemera ko bayihinduye, barabihindura. Noneho bateshejwe n'iki? Bateshejwe n'Imana, nuko gukomeye kw'Imana, kugira ngo batayinogonora ngo bayimaremo. Njye nuko bifata uko, kuko ibitabo byinshi babivanyemo, bavanamo amaverse. Njya kwereka urugero nkunze gutanga, atari bya bivuga ngo noneho bavanyemo ibitabo. Jya mu gitabo cya Esiteria, Esiteria, ushake chapitre yacyo ya 10, uyirebe, ugereranye n'ibindi bitabo byo muri Bibiliya, urebe, umbwire. Ntabwo mbikubwiye, ugende uyirebe gusa, ufate nk'iminota 5 uyirebe iyo chapitre ya 10 mu gitabo cya Esiteria, uyirebe. Numara kuyireba uyitegereze, nzi neza ko uri bubone ikitagenda. Nubona utakibonye, ugaruke hano ubyandikeho uti ni ibiki, ariko nzi neza ko uri tubibona. None rero ni iki kitwereka ko abantu bose bo muri Bibiliya bari abirabura? Turatangirira he? Reka dutangirire aha ngaha. Ibuka Adamu na Eva bari muri garden, bameze neza, bidegembya. Imana yarabahaye ubutware, dominion, bari bameze neza. Ya nzoka iza kubuvanaho ikoresheje apple, nk'uko babitubwira, urubuto. Benshi, ndi mu ishuri ry'Igiheburayo, ni Igiheburayo ubu ngubu ndakigerereye, nubwo ntavuga ngo ndaminuje, ndakiminuje, ariko mba ndakimenyereye. Batwigisha ko ibintu byose baduhaye byose ni ibinyoma, ni ibinyoma. Urabera nyine ukabyumva, ni ibinyoma. Kubera iki? Kubera iki ari ibinyoma? Kubera iki bariya bijyanye hariya muri Israel bakungahaye, bakize, bameze neza, isi yose ikaba itindahaye, cyane cyane za Afurika? Kubera iki? Kubera iki? Kubera iki? Ibibazo nk'ibyo ngibyo, nta yindi mpamvu. Reka nguhe n'akantu kamwe nigiyeyo, urebe ukuntu ibintu bitangaje, mbere yuko twinjira muri ibyo byo kwereka ko abantu bose bari abirabura. Nari ndi kubwira Adamu na Eva. Imana yaremye Adamu, imushyira ngaho muri Edeni, imuvanamo umufasha mu rubavu, nk'uko ijambo ribitubwira. Noneho Imana irababwira ati: dore wowe Adamu, bandanya ujya imbere. Sibyo? Iyo umuntu umuhaye icyerekezo, ugomba kujya imbere. Nk'ibyo navugaga byo gusoma Bibiliya, uri butangire ku itangiriro, ukomeze werekeza he? Ku Byahishuwe. Sibyo? Noneho wumve ukuntu ibintu bikomeye, ugomba kubyitaho, ntihagire ukuyobya. Ubwo njyewe nawe turemeranyijwe, ugiye gutangira gusoma Bibiliya uyu munsi. Niba utari wabibonye, ugende usubiremo muri iyo video nanditse mvuga ati: mfitiye umwenda Imana, umwenda nyifitiye, ndashaka ko musoma Bibiliya. Nayikoze iyo video ibanziriza iyi ngiyi. Noneho hakaza umuntu agahita akubwira ati: ah sha, ibyo byo ngo ukubwira ngo soma Bibiliya niho hari amakiriro, niho hari ubukire bwose, arakubwira iki? Ngwino ndahita nguha akazi, ndahita nguha amafaranga, reka ibyo bintu by'ijambo. Urumva Adamu wari uri kugenda gutya, cyangwa wowe wari ushaka kugenda gutya mu ijambo ry'Imana, haje wa muntu ahita agukoresha U-turn. Ni uko nguko Adamu yakoze U-turn, aho kwerekeza imbere imyaka ibaye 6000. Imyaka 6000 yagombaga kugenda afite ubwo butware, agomba kujya imbere, yakoze U-turn, we ari mu buyobe, natwe tukaba dukurikiye twese nyine. Akaba ariyo mpamvu wumva abantu ngo bavukana cya cyaha cy'inkomoko. Nibyo tutumvaga, nuko twese turi muri ubwo buyobe twakurikiye he? Turi muri uwo murongo wa U-turn wa Adamu, akaba aricyo kitwereka impamvu twese turi mu buyobe. Kugira rero ngo tugaruke mu murongo dukore, urabona ya U-turn twakoze, kugira dukore indi U-turn, tugaruke tubandanye wa murongo ugororotse Imana yatweretse. Niyo mpera y'iyi si abantu batavuga, akaba ariyo mpamvu abazungu bari kubirwanaho bakomeje kugira ngo dukomeze turi muri ya U-turn Satani yatujyanyemo. Urabona, ni ukuvuga ngo turi muri U-turn ya Satani, tugenda tubyuka dushaka kuyivamo ngo tugaruke, noneho tugaruke muri wa murongo ugororotse Imana yashaka kuduha, kuko abazungu aribo bawuyoboye wa murongo wa Satani. Ti aha, gumaho, gumaho. Akaba ariyo mpamvu bateye bya bintu abantu 2019. Twari twarabibabwiye, muranga mwakumva, benshi banze kumva, barabigatera. Ubu rero nabyo, ibi byo abantu bari kurwana nabyo ni uko tuva muri iyo U-turn ya Satani, tugahindukira, tukagaruka, Satani tukayambura bwa butware, tukongera noneho tukagaruka mu murongo w'Imana, ariho tuzabona ibyo amaso atari yabona. Kuko ibyo amaso yashaka kubona imbere iyo ngiyo, dukomeza dushaka umurongo w'Imana, Satani yatumye tutabibona. Twatangiye gutya, ihita ikata, dusubira inyuma. Urabyumva? Niyo mpamvu rero ugomba gushaka ijambo ry'Imana, ukaryibikaho n'ibyo byose, ukavuga uti: "Nanjye ndiyemeje." Andikamo uti: "Ndiyemeje, ngiye gushaka ukuntu mva mu murongo wa Satani. Nanjye ndiyemeje, ngiye gukora U-turn igaruka ku Mana." Shaka Imana. Reka rero nkwereke ntagutindiye ukuntu abantu bose bo muri Bibiliya bari abirabura. Banza ukandeho like, wandike uti: "Ndiyemeje." Kanda like, kanda like, iyi message igere ku bantu benshi kugira ngo bakanguke. Niyo gahunda, niyo mission dufite. Reka rero twinjiremo noneho. Rero turakoresha Bibiliya, nubwo ntari gukoresha Bibiliya gutya nkuko nyifite aha, nzayijya aha kuri computer nyirebe, kanze nkwereke. Tubanze tujye mu Ndirimbo za Salomo 1, kuva kuri 5 kugera kuri 6. Hano ndibaza hahita hasubiza wa wundi wambaje ati: "Ese Dawidi nawe yari umwirabura?" Twemeranywaho ko Dawidi yari se wa Salomo, Salomo yari umuhungu wa Dawidi, yari umwana we, sibyo? Indirimbo za Salomo 5 kugeza kuri 6, ni 1, umurongo wa 5 kugeza kuri 6. Yemwe abakobwa b'i Yerusalemu mwe, ndirabura ariko ndi mwiza, ndirabura ariko ndi mwiza, ndirabura ariko ndi mwiza. Ibyo biri muri Bibiliya yawe, sibyo? Sa n'amahema y'Abakedari n'inyegamo za Salomo. Mwe kundeba nabi nubwo nirabura, nabitewe n'izuba ryambawe. Ushobora kuvuga uti abazungu izuba rishobora kubababura bakaba abirabura. Niyo mpamvu ariko bimeze, simbizi. Ibihugu by'abazungu tubimazemo igihe kirekire, tugenda nabo, turabazi, tubamazemo igihe kirekire. Byeze reka nguhe nk'icyitegererezo, imyaka irenga 10, 20, 30, benshi tuba duhari tuvuga tuti 20 turayimaze, 15, 10 turayimaze, tuzi ko bigiye n'izuba rije. Iyo bageze mu gihe cy'izuba rigacana cyane, rikabacanaho, uruhu rwabo bagomba kwisiga amavuta. Bafite amavuta bisiga, bayisiga batayisiga bahita baba umutuku nka hano, batangira kuba umutuku, bagahinduka, uruhu rwabo rugahinduka kuriya ruba rumeze, rugahita ruba rutangira kuba umutuku. Izuba rirababura bakaba umutuku, mbese nk'inyama. Reka tubyite nk'inyama, kuko inyama ziba zigiye gusa kuri, ukabona amaraso nyine, ukabona ari kurega nyine. Niko basa, ntabwo basa n'umukara. Urabona hano, urabona ko ahangaha ari umukara. Ndirabura hano, umuntu wirabura n'uyu. Natwe urabona ntabwo twirabura cyane, ariko igihe aba kera basaga na bariya Abasudani, tuvuge ko basa nk'Abasudani, kuri abirabura nyine, Abasudani, Abasenegare, abantu nk'abo. Wenda nuko twagiye natwe ibihe bihinduka, tukaba wenda dufite iyi mibiri yombi byose, sibyo? Ngambwiye ukuntu warenga kuri ibi bintu ukavuga ngo abantu muri Bibiliya ntabwo bari abirabura. Iyo ni ingingo ya mbere. Ndakoresha byinshi, ndakwereka byinshi. Niwumva utanyuzwe, ukumva utanyuzwe, Imana yonyine niyo izava mu ijuru, niyo izava mu ijuru kugira ngo ikwemeze. Yemwe abakobwa b'i Yerusalemu mwe, ndirabura ariko ndi mwiza, sa n'amahema y'Abakedari n'inyegamo za Salomo. Mwe kundeba nabi nubwo nirabura, nabitewe n'izuba ryambawe. Ibyo biri clear, bimeze neza. Biragaragara neza, umweru ku mukara, ko yari umwirabura, arirabura, yariraburaga. Salomo yari umwirabura. Nimba yariraburaga, Dawidi yamwe avuga ngo yari inzobe, yari se. Nta kuntu umuzungu yabyara umwirabura, ibyo turabizi. Abirabura babyara abazungu, wenda bitewe n'uwo bashakanye, ariko umuzungu iyo yaje ku mwirabura, byanze bikunze ubwirabura buraganza. Uzarebe n'abazungu niba babyaranye n'Abashinwa n'abandi bose, andi moko yose araganza. Abirabura rero bikaba akarusho. Abirabura byanze bikunze, bikunze kugaragara kenshi na kenshi ko iyo umwirabura abyaranye n'umuzungu, byanze bikunze ubwirabura buraganza. Ibyo ni ibintu tuzi twese, ni ibintu tubona umunsi ku munsi, akaba ari nayo mpamvu biba bibaho kugira ngo tubibone, ntitwitiranye ibi bintu byo muri Bibiliya. Byose bibaho. Kuki bibaho? Kuki bibaho? Nimba Imana abantu bagomba gushaka abantu bo mu bwoko bwabo, kuki byabaga Imana yabyemeraga? Ni izo mpamvu nk'izo ngizo, kugira ngo abantu batongera kugira iki? Amakenga cyangwa se ubuyobe cyangwa se doute, gushidikanya kuveho. Tujye kuri Amosi, Amosi 9:7. Navuga ko uyu munsi nuva hano utemeye, utanyuzwe, ntabwo nzi ikizakwemeza. Amosi 9:7, reka tujyeyo. Amosi 9:7. Hano Imana iri kubwira Abayisiraheli: "Mbese ntimumere nk'Abanyetiyopiya, mwa Bisiraheli mwe? Mumeze nk'Abanyetiyopiya," ni uko Uwiteka abaza. "Mbese si njye wazamuye Isiraheli nkamukura muri Egiputa, n'Abafilisitiya nkabakura i Kafutori, n'Abasiriya nkabavana i Kiri? Ntimumereye nk'Abanyetiyopiya? Ntimumereye nk'Abanyetiyopiya?" Wenda hari n'umuntu uza avuga: "Ah, bashobora kumera nk'Abanyetiyopiya." Ariyo mpamvu naje kubyisobanurira, ndabisobanukirwa, menya impamvu Etiyopiya iri hariya yahagaze, yabahagamye, ntibagira ikintu bayikoraho. Ziriya nzuzi zihari za kera za Efurati na za Mediterane ni ibimenyetso byose Imana yagiye isiga kugira ngo iminsi y'ibihe nk'ibi niza tuzabashe kumenya ukuri. "Yemwe mwa Abisirayeli mwe, ntimumereye nk'Abanyetiyopiya?" Urabyumva? Ntimumereye nk'Abanyetiyopiya? Mbese ntimumereye nk'Abanyetiyopiya? Ngewe hano nahise mvuga ni Abanyetiyopiya uko bameze, ubwoko bw'Imana bwajyaga gusa nkabo, yabatoneshaga bijya kungana, nubwo Abisirayeli batonesheje cyane, ariko urumva ko basaga, barasaga. Reba Abanyetiyopiya uko basa, niko n'ubwoko, umubiri wabo bw'Imana, umubiri wabo wasaga. Ushobora kuvuga uti: "Simbyemeye." Ntabwo byemeye, reka dukomeze tugende kuri Ezekiyeli 29:12. Ezekiyeli, komeza hano kuri Ezekiyeli 29, mwereke ntashidikanya, kuva 12 kugeza kuri 15, wumve. Hano hantu harantangaje, ibi ngerekwa, ukurikire neza wumve, harantangaje cyane, numva ndatangaye cyane. Maze igihugu cya Egiputa, wibaze, Imana burya yakunze Egiputa cyane, irayikunda, irayikundwahaza cyane cyane cyane, mbere yo kubasenya, mbere yo kubajya mu bigirwamana. Bagiye mu bigirwamana, ari nayo mpamvu ubwoko bw'Imana bwahungiraga hariya muri Egiputa nyine. Nuko Imana yakunze Misiri, yakunze Misiri, ikunda Egiputa, irayikundwakaza bimwe byo ku rwego rwo hejuru utari wanabona, utajya mwumva, batajya batubwira nyine, kubera ko byose babivanyemo, barabihisha nyine. Noneho nyuma bajya mu bigirwamana. Bamaze kujya mu bigirwamana, umva ukuntu Imana yababwiye: "Maze igihugu cya Egiputa nzagihindura amatongo hagati y'ibindi bihugu byabaye imyirare. Ibihugu byose byiraye n'iyi Egiputa nzabivuna mbisenye, n'imidugudu yaho iri hagati y'indi yose nzabihindura amatongo. Izamara imyaka 40 ariko ikiri 40." Icyo gihe Imana yarababwiye iti: "Nzabasenya mbatatanye, mumare imyaka 40 ari uko mumeze, kandi nzabatataniza mu mahanga, mbategane, mugume muri ayo mahanga, mube mu mahugu." Babe muri utwo duhugu, babeho nabi. Ariko Umwami w'Iteka aravuga ati: "Imyaka 40." Nishira nzakoranya Abanyegiputa bavane mu mahanga batataniyemo, kandi nzabagarura abo bose bajyanywe ari imbohe, bagarure. Nimara kubagarura, mbasubize mu gihugu cyabo gakondo, mu gihugu cya kavukire yabo, maze bahagirire ubwami busuzuguritse ubuzira herezo, bahagirire ubwami busuzuguritse ubuzira herezo. Ibintu nari ndi kubisoma muri Bibiliya, ndavuga nti: "Abantu ko tuzi ko mu Misiri hariya bari Abarabu, reka nikomereze." Imana ni kubivuga nyine, izabazana niba ariyo yabazanye. Ariko nareba nkabona bariya Barabu ntabwo basuzuguritse, ntibafite ubwami busuzuguritse. What's going on? Ni ibiki biri kuba mbona ntari kubona, ntazi, ntanumva? Ndongera ndisoma: "Abo bantu nzabagarura mu gihugu cyabo kavukire, bahabe nk'ubwo bwami, ubwami busuzuguritse igihe cyose, ubuziraherezo." Nibwo natangiye kuvuga nti: "Ariko uwashakisha aba bantu, nkareba aba bantu uko bari bameze." Ndashakisha, ndavuga nti, njya muri Google: ni bande bari mu majyepfo ya Egiputa, mu Misiri, bahari nk'ubwami busuzuguritse? Mba ndinjiye. Umunsi naratangaye, niho havuye ibintu byose, kuko ibintu nkubwira njye mba mbifitiye gihamya, nzi ko 1000% biri ukuri. Ibyo wavuga bya byose, nzi ko utabihindura. Reka nze nkwereke nk'ibi bintu ko nabibonye. Naravuze: "Mana, ngize nk'Imana, ijambo ryanjye ndisoma buri gihe, ukarinyereka nk'uku nguku." Noneho ndebye abantu bari hariya mu majyepfo yo mu Misiri, ni Abanubians. Nubians, nibwo bwa mbere nari numvise iryo jambo. Hari mu mwaka wa 2017 n'umunani bityo, simbibuka neza. Yari nyuma nyine naratangiye gusoma Bibiliya, hari mu mwaka ni mbere ya za Covid, 2017, 2018. Noneho nkubita mu mafoto, ndareba aba Banubiyani ni bande. Ndabareba, ndasoma, nsanga ngo Abanubiyani ni abantu batuye mu majyepfo ya Misiri, bahafite ubwami bwaho kandi bahatuye igihe cyose. Dore uburyo babayeho, bahatuye nk'ubwami busuzuguritse. Yewe we, nahise mvuga nti: "Mana, urakomeye, igitangaza." Ibintu bisomye muri Bibiliya, ndabirebye, ndabishatse, mpita mbibona. Bivuze iki rero? Abanubians nibo bwoko buhatuye uko Imana bivuze, buzahatura iyo myaka yose busuzuguritse, na n'ubu bukaba busuzuguritse. Niko bahatuye, niko bameze. Bivuze iki? Byahise binyereka ko nibo ba Egiputa yari ikomeye ya kera, Imana yasenye, irabagarura, ibatuza hariya. Noneho kuba bahari, bakaba bari Egiputa ya kera yari ikomeye, kandi akaba ariho Israheli yasuhukiraga, yahungiraga. Ni ukuvuga ngo Israheli yahungiraga mu bantu basa nabo, aribyo benshi bajya bateraho urwenya: ni gute ngo Kristo niba yari umuzungu yahungiye mu Misiri ntaboneke? Urabyumva ibyo bintu? Ni uruhererekane rukomeye. Kristo kijya gihe bajya kumwica, ni gute? Hari ifoto y'umwana w'umuzungu nari buyishyireho, ikunda gutangaza abantu, bafashe akana k'akazungu gato bagashyize mu birabura gusa, bakavuga: "Ni gute abantu bamubuze ntibamenye aho ari ngo bamwice?" Ni ukuvuga ngo abo bantu yahungiyemo yasaga nabo, bose bari abirabura. Urumva aho byavuye? Kugira ngo menye shungure, ndebe ukuntu bari abirabura. Egiputa uko yakunzwe, uko yasenywe, ikaza kugarurwa imaze imyaka 40. Munsi hariya mu majyepfo ya Egiputa n'amajyaruguru ya Sudani, urebe ukuntu abantu baho basa. Noneho bakaba bahari nk'ubwami busuzuguritse, buhari ubuziraherezo. Urabyumva? Bigahita nyine bikwereka ko niba bari abirabura, bari Misiri ikomeye, kandi Abayisiraheli akaba aribo bahungiraga, bakivanga, bakarongorana nk'uko Mose yarongoye umuki, bagiye barongora abagore bo muri za Misiri, bakarongora Abanyetiyopiya. Buriya bwoko bwose urumva ko barasaga, bose bari abantu bamwe. Urabyumva? Niba ibyo nabyo ubihinyuza, dukomeze nkwereke. Ntabwo urabyumva? Bose bari abirabura, bose bari abirabura. Ibyo bintu nk'Imana ibinyereka, ni Imana yabinyeretse, nta nabisomye, nta nabikuye. Nabisomye muri Bibiliya, ntabwo nabisomye hanze ya Bibiliya, byavuye muri Bibiliya hano. Murabona biri muri Ezekiyeli 29:12, 15, ubirebe urabibona. Ndabishungura, mbona ko bari abirabura. Dukomeze tujye kubara. Nimba wumva utabyumva neza, dusubire mu kubara. Maze kuguha ingingo eshatu. Izo niba utarazumva, nimba wumva wazumvise, andika ati "Nabyumvise, nibyo." Kanda like, kanda like, dukomeze. Reka tujye mu kubara. Nzi neza ko uyu munsi muri bunyurwe, murebe ukuntu ubwoko bwose bwarabirabura na Yesu Kristo, uwo bita Yesu Kristo. Noneho nibyo rurangiza, ndabikwereka neza, mbikwereke ntashidikanya ko Yesu Kristo yari umwirabura 1,000,000%, 1,000,000%. Apana Dawidi, reka ibyo bya Dawidi. Kristo, Yesu Kristo, uwo bita Yesu Kristo, ubundi izina rye nyaryo ni Yeshua Hamashiyah, yari umwirabura. Reka nze nabyo ndabikwereka, nibyo turi burangize, mbikwereke, kuko ntabwo byo nagenda ntabikweretse nabyo. Tujye mu kubara, Kubara 12:1, Kubara 12:1. Mbere y'uko abantu bajya bashaka gukora ama challenge, bajya bibaza ati ibintu umuntu aba avuga ababivanahe. Noneho ubaze mbere yo kwandika kugira ngo ukorere video, urebe ibintu wenda utazi, cyangwa wenda bishobora gutuma n'abantu benshi bahungukira ubumenyi, abashidikanyaga, abatabyumvaga, n'abandi benshi. Namwe muzi indi mirongo ibyerekana. Imirongo muri Bibiliya ni myinshi, ni myinshi, iruzuye, myinshi, myinshi cyane. Akaba ariyo mpamvu insengero zidatuma musoma Bibiliya ubwanyu. Niyo mpamvu nababwiye nti mushake Bibiliya ubwanyu muyisome. Numara kuyisoma, Imana izagenda ikuvungura, iguha umurongo umwe hano, igundi hari, igundi duhuze. Nuko abantu tuziyaka iyi ngoyi y'ababisha, n'ubundi ntabwo tuzayivaho. Kubara 12:1. Miriyamu uziko yari mushiki wa Mose na Aroni. Ibyo bintu urabyibuka neza. Miriyamu na Aroni banegura Mose kubw'Umwetiyopiyakazi yarongoye. Ndakubwiye ko barongoranaga mu Bayetiyopiya. Abisiraheli n'Abanyegiputa bararongoraga nyine, kuko nibo basukiraga n'ibyo byose. Hano Miriyamu na Aroni baneguye Mose kubera Umunyetiyopiyakazi yarongoye. Babikoreraga ko yarongora Umunyetiyopiyakazi. Wumva ko abantu bose bashaka rongora mwene wacu, rongora mwene wacu, niko bimeze. Baravuga bati ni ukuri Uwiteka, bla bla bla, dore ukuntu ibintu byagenze. Noneho dukomeze. Urumva baramuneguye, Imana iza kubaha ibihano. Reka tujye ku 10, dusimbuke ku 10, wumve ukuntu byagenze. Miriam, Imana yamukubise igihano cya hatari. Igicu kiva hejuru y'ihema kiragenda, Miriam aba nyamweru nk'urubura rwirabura. Yahise aba umweru, ahita aba umweru. Urumva arabazwa ati ni iki cyateye no kubatinyura kunegura umugaragu wanjye Mose? Umva igihano Imana yamuhaye kubera kunegura. Urumva wenda abakobwa kenshi hari igihe hariho wenda bajya mu bintu byo gushaka abasaza babo, ko bashaka wenda abo bashaka, ibintu nk'ibyo ngibyo. Miriam urumva niwe wari ukomewe cyane, Imana niwe yahaye icyo gihano, ahita ahinduka nyamweru, ahita ahinduka umweru, ahita ahinduka umweru nyamweru. Ni ukuvuga ngo umuzungu ntabwo ashobora guhinduka nyamweru. Ni ukuvuga ngo uruhu rw'umukara rw'umwirabura nirwo rwahinduka nyamweru. Ibyo nabyo ntabwo mbyemeye. Okay, reka twumve, reka dukomeze tugende twibaze iki kibazo. Kristo yaravutse. Wibuke ko ubushize navugaga ya myaka 18 batatubwira. Benshi ndabona bari kuvuga ngo uzadushakire iyo myaka yabayeho, ibyo yakoze ni byose. Nzabibakorera nabyo, mbishake, bibahe, bibakorere. Iyo myaka nawe wibaza yose Kristo yabayeho, habuze ahantu na hamwe mu gitabo handitse uko yasaga, uko yari ameze, aho kugira ngo bari abazungu baze baguhe iriya foto, igishushanyo. Ariko Imana nayo irakomeye mu mategeko yayo, wibuke iratubwira iti ntuzagere na rimwe ukurikiza ubuyobe. Uramenye abantu bazaza bazaguha amafoto, ibishushanyo, ubisenge. Ibyo ntuzabyikubita inyuma, ntuzabyikubita imbere cyangwa n'inyuma, biranashoboka kuko abantu baba bari inyuma yabyo cyangwa imbere yabyo. Bivuze iki rero? Ibaze iyo myaka yose yabayeho ku isi, Abandi bose bakomeye babo bose, ba Kayizari bose babayeho, amateka ba Kayizari bose babayeho mbere ya Yezu, mbere ya Kirisito, bose tukaba tubazi, ariko Kirisito tukaba tutazi ukuntu yari ameze. Nta mafoto ya Kirisito tubona ya nyayo. Urumva ibyo bintu? Sinzi ukuntu uri kubyumva. Uzagenda urebe abakayisari bose bayoboye Abaroma n'abayoboye mbere y'Abaroma na mbere yabo, bariya Abagereki bose, kuba tuzi Abagereki bose bakomeye b'abasava, amafoto yabo ahari mbere imyaka ibihumbi n'ibihumbi, tukaba tudafite ifoto ya Kirisito ya nyayo. Babona ukuri gutangiye kuza hanze, bagatangira kuvuga bati: "Amabara y'umubiri ntacyo amaze, ntacyo amaze." Kandi abantu mwarabashyizemo ibiyobyabwenge ko mwebwe muri abazungu, muri hejuru yabo, mukoresheje ifoto y'umuzungu. None mubonye ukuri gutangiye kuza hanze ngo ntacyo bimaze. Icyo nacyo ni ikindi cyo kwibaza. Dukomeze. Ibyo nabyo uravuga uti: "Ntabwo mbyemeye." Andikamo uti: "Ntabwo mbyemeye." Andika ati: "Simbyemeye." Nimba ubyemeye, andika ati: "Ndabyemeye." Nimba utabyemeye, andika ati: "Simbyemeye, simpinde igihamya." Dukomeze, tugende. Daniyeli 10:6, Daniyeli 10:6. Andika uti: "Simbyemeye." Nawe noneho uvuga uti: "Ndibubyemere." Daniyeli 10:6, Daniyeli 10:6. Tugende tuhashake Daniyeli 10:6. Kandi umubiri we wasaga na yapisi, nk'umuringa w'umutekwe, mu maso he hasaga n'umurabyo, amaso ye yasaga n'amatabaza yaka umuriro, amaboko ye n'ibirenge bye byasaga n'imiringa isenwe, imiringa yokeje, kandi ijwi ry'amagambo ye ryari rimeze nk'iry'abantu benshi. Hano umva ikintu cy'ingenzi gikomeye: amaboko ye n'ibirenge bye byasaga n'imiringa yokejwe. Nze ndebe umuringa wokejwe, umuringa wokejwe usute. Hano niko ugenda ureba wokejwe, umuringa wokejwe. Kaze nkwereke uko usa. Cyongereza burned brass. Ngaho mbwira ko ubirengaho. Dore ngibi, dore uko yasaga, ni uko nguko Uwiteka nawe yasa. Ku maboko ye Daniel arabibona, no ku birenge. Yarebye ku maboko no ku birenge, yasaga n'umuringa w'umutekwe. Dore ni uko usa. Urabona yari umuzungu? Ngaho mbwira nawe, ntabwo urabyemera. Reka dukomeze, tujye Gutegeka kwa Kabiri. Nimba utabyemeye, andika: "Simbyemeye n'ibi, ntabwo mbyemeye." Nimba ubyemeye, andika ati: "Ndabyemeye." Reka turebe Gutegeka kwa Kabiri. Hano bimeze nko kwica, niyo mpamvu ubona ndi kugenda gahoro gahoro kugira urabona. Ubundi hari igihe ngenda nihuta, ariko reka tugende gahoro kugira ngo abantu babibone. Gutegeka kwa Kabiri 28:48. Tujyeyo turebe. Bino byo byarandangije, byararangije. 28:48. Reka tujyeyo wumve nabyo mbikubwire. Ibi nabyo biri mu bintu byatumye tumenya ko ubwoko bwose bwarabirabura. Niho byahereye mbese, niyo yabaye imperuka yo kumva yuko abazungu bahinduye ibintu byose. Kanze bikwereka nabyo, niba wumva utabyemeye uze kumbwira. Gutegeka wa Kabiri 28:48. Ariko reka duhere wenda kuri 46. Imana, wibuke, yabwiye ubwoko bwayo. Muzaba abantu banjye, mukore ugushaka kwanjye, amategeko nabahaye nimuyakurikiza mukaba neza, nanjye nzaba Imana yanyu, nzabaha umugisha. Ibintu byose by'icyo gihugu ngiye kubaha muzagiramo umugisha uhebuje. Noneho iranababwira iti: "Ariko nimuca ukubiri n'amategeko yanjye, mukitandukanya nayo, mugakora ibyangwa n'Uwiteka, nzabaha imivumo ikakaye." Reka tubisome noneho wumve ukuntu byagenze. 46: iyo mivumo izakuberaho kuba ibimenyetso n'ibitangaza, kandi izaba ku rubyaro rwawe iteka ryose. Niba wakurikiza amategeko yanjye, iyo mivumo izakubaho akaramata iteka ryose. Ubutunzi bw'ibintu byose buzagushirana, kuko butaguteye gukorera Uwiteka Imana yawe n'ibyishimo n'umutima unyuzwe. Nicyo gituma, 48, iyo ngiyo niyo rurangiza, nicyo gituma uzakorera ababisha Uwiteka azaguteza. Bizatuma ukorera ababisha Uwiteka azaguteza, akazabaguhagurukiriza, bakazagutera inzara n'inyota no kwambara ubusa n'ubukene mu bintu byose, kandi azashyira ku ijosi ryawe umutwaro w'uburetwa uremereye udakurwaho, azakwambika umuringa w'icyuma ku ijosi ryawe kugeza akunogunoye, akwambike iminyururu ku ijosi ryawe, kubera ko wanze kumvira Uwiteka. Dore reka nkwereke iyo minyururu, yirebe. Uwiteka yaravuze ati: "Wanze kunyumvira, umubisha nzamuguteza, akwicira inzara n'inyota, akugirira ibyamfura mbi, kugeza noneho aho azakwambika umunyururu ku ijosi ryawe kugeza akunogonoye." Hari abandi bantu uzi bambitswe iminyururu y'ibyuma ku majosi, bagakubitwa, bakicishwa inzara n'inyota, bakicwa ibyamfura mbi, bagakorerwa ibyamfura mbi, bakicwa urw'agashinyaguro? Bambwire, bandike nimba hari abandi bantu uzi byabayeho. Bandike, bandike. Iyo ubonye abantu babihakanye nk'ibintu nk'ibi, wumva ugize agahinda, uvuga ati: "Imana, nk'ubu kweri, why this? Why? Kubera iki koko? Kubera iki koko?" Ibi bihita bikwereka neza ko ba birabura banze kumvira Imana. Twanga kumvira Imana yaduhaye byose, dukurikira ibyabo. Tiyoke nzabakwereka. Yarabaduteje, batuvanaho ubwo butware, batuvanaho ijambo barigira iryabo, batuvanaho ijambo barigira iryabo, bararihindura kugira ngo rijye mu mujyo wabo. Baduha amafoto y'abazungu, baduha imisaraba, baduha ibyo bimenyetso byose. Kubera izi mpamvu niki cyabiteye? Ariko Imana yaravuze ati: "Ntabwo bizaba ubuziraherezo, kuko hari igihe nzibuka ubwoko bwanjye kubera umwami Dawidi umugaragu wanjye wankoreye neza. Nibwo bwonyine nzibuka abantu banjye, nkongera kubaha ubutware." Twebwe turi mu kuri turabizi ko ibyo bintu byatangiye, nibyo biri kuba, nibyo abazungu bari kurwana nabyo kugira ngo bitongera, utava muri ubwo buretwa, muri uwo munyururu. Nubwo umunyururu utakuriho, utakikuriho nka gutya nk'uko tuwubona, ariko umunyururu bawujyanye he? Bawujyanye mu bwonko, niho uri. Niyo mpamvu tubabwira tuti: "Nyabuna, nyabuna, muve mu buyobe, muze mu gakiza," mukanga. Ibi nabyo birengaho, uvuga ati: "No, simbyemeye." Andikaho uti: "Simbyemeye." Okay, andikaho uti: "Simbyemeye." Ukande like nimba ubyemeye. Dukomeze noneho, nguhe karundura, nkwereke ukuntu na Kirisito yari umwirabura. Ibi ngibi bintu byinshi wenda ntanditse aha, byinshi wenda bimwe na bimwe nzi, ntagiye nshaka ibyinshi, nabishatse nkabibura kubera ko bagenda babivanamo, cyangwa se biri mu yandi mavideo nakoze kera. Ariko ngenda bizi, bindimo, nzi neza ko ubwoko bw'Imana bwose bwarabirabura 1,000,000%, miliyoni wenda no kuri rimwe, reka tugeze no kuri rimwe, ubwo ni miliyoni kuri miliyoni nyine. Noneho rurangiza yabyo ni Kirisito, ari we nawe ngiye kwereka ukuntu yari umwirabura utangaye. Ibyahishuwe, ushobora kuvuga ati: "Wenda ibi ndi kujyamo ni iby'isezerano rya kera, ibyo byose ibyo bya kera byararangiye." Ariko urarangiza wagaruka inyuma ukavuga uti: "Imana uko yari imeze nuko imeze ubu nuko izahora, Imana ni imwe." Niba Imana ariko yari imeze icyo kera. Ikaba ari uko imeze ubu uyu munsi, ikazaba ari nako imeze mu bihe bizaza. Kuki ibi bintu byo mu isezerano rya kera bakubwira ngo ntujyeyo? Uzi impamvu bakubwira ngo wijyayo? Ni uko bazi ko nyine uzavumbura ibi bintu, ntabwo bashaka ko ubimenya. Ariyo mpamvu binatangaje, dutangira kumva Bibiliya tuyikoraho, cyangwa njyewe ntabwo nayikozeho nka gake cyane gashoboka, ariko ntabwo nari narayisomye bya nyabyo. Ariko nyifata, twumvaga ngo isezerano rishya, ukumva abantu bose barasoma isezerano rishya gusa gusa gusa. Bitekerezaho nawe n'uyu munsi, umubwire impamvu abantu basoma isezerano rishya gusa. Soma isezerano rishya, hari irya kera, ntujyeyo, wijyayo, wijyayo. Why? Njyewe rero Imana inyiyereka igambira gusoma Bibiliya, yarambwiye ati: "Genda usome kuva ku itangiriro kujya ku Byahishuwe." Ibyo ntabwo nari mbizi. Narasomye nyine, ndabandanya, nahise mbona ukuri nyako, akaba ibyo nawe nkubwira nti kora nk'ibyo. Ese uyu munsi wa mugani wasomye Bibiliya yawe cyangwa ntabwo urayigura? Ndabizi ko ushobora kuba utarayigura, ko nanjye byafashe icyumweru kugira ngo nyigure, nimpirime, ntangire gusoma. Ariko ab'inkwakuzi bashobora kuba batangiye. Niba uri mu batangiye, kandaho like, wenda ushobora kugira umugisha ukomeye. Kristo rero niwe tugezeho, wereka ukuntu nawe yari umwirabura. Birababaje cyane. Ibaze kumva ko Kristo yari umwirabura, tukaba abantu bakaba basenga igishushanyo cy'umuzungu. My goodness! Njyewe ndavuga nti ikintu kijya kintera gushesha urubeza ni ukuntu ubwoko bw'Imana bwambutse iriya nyanja y'umutuku, bamaze kuyambuka bayirenza inyuma, babonye amazi akamye neza, ahumutse, amazi ahagaze gutya yabaye urutare, bacamo barambuka. Bamaze kurenga bagomera Uwiteka. Biriya bintu bitekereza nanjye nkavuga ati: "Imana, nimba nguye ninzajya ngo uzajye umbabarira, kuko nanjye ni intege nke ziba zabinteye wenda." Ariko ewa, niyo wibutse ibyo bintu ubwoko bw'Imana bwakoreye, bukambuka iriya nyanja itukura, hakumuka amazi, agahagarara akaba urutare impande zose, bakambuka bakagenda, bakabibona n'amaso yabo, ndabitekereza ngo basheshe urubese. Ariko nanjye nacumura nkavuga: "Mana, mbabarira, nanjye mbaye nka ba bandi, mbaye nka ba bandi, ngirira ikigongwe, ungarure mu murongo wawe, ntutume ngwa." Dukomeze rero. Kristo ko yari umwirabura tubisanga mu Byahishuwe 1:12, 15. Bino byo ni ibintu bizwi ahantu hose, abantu benshi barabizi, kereka wenda abakiri mu gusinzira, bagisinziriye mu bintu by'amadini n'ibiki byose. Reka turebe 12 kugeza kuri 15. Wibuke ni Yohana afungiwe i Patmos, ari kutubwira Byahishuwe 1, ni 1, ni 1, nanjye kuri 12, 1:12, 15. Nari ndi kureba ko ikindi ari kubibona babivanyemo na byose, nari nagiye kubona nabyo babivanyemo. Kuva 12 kugeza kuri 15. Urumva, reka mpere hejuru gato ku 10, kugira nyine wumve ko atari wenda mpimbiye aho. 10: "Ku munsi w'Umwami wacu nari ndi mu mwuka." Yohana afungiye i Patmos, ari mu mwuka. "Inyuma yanjye numva ijwi rirenga rimpamagara." Yagiye kumva yumva ijwi rirenga rimuhamagara, rivuga riti: "Icyo ubona ucyandike mu gitabo, icyo ubona cyose ucyandike mu gitabo, ucyohereza amatorero arindwi: Efeso, Simuruna, Perugamo, Tuatira, Sarudi, Philadelphia, Laodikiya." Urumva, ubiboherereze. Iryo jwi rimubwira gutyo, nuko arahindukira. Ahindukiye ahindukizwa no kureba ijwi ryavuganaga nawe. "Nuko mpindukizwa no kureba ijwi ryavuganaga nanjye, mpindukiye mbona ibitereko by'amatabaza birindwi by'izahabu." Birindwi by'izahabu, arabibona ibyo bitereko by'amatabaza birindwi by'izahabu. "Kandi hagati y'ibyo bitereko by'amatabaza mbona usa n'umwana w'umuntu, yambaye igishura kandi yambaye umushumi w'izahabu mu gituza. Umutwe we wari ufite umusatsi wera nk'ubwoya bw'intama." Umusatsi wera nk'ubwoya bw'intama. Ubwoya bw'intama, reba ukuntu buba bumeze, urebe umutwe we hariho umusatsi umeze nk'ubwoya bw'intama bweraga cyangwa se busa na shelegi. Amaso ye yasaga n'ibiriro by'ibirimi by'umuriro. Ibirenge bye, wibuke ahandi nakubwiye muri Daniyeli ku maboko n'amaguru. Ni ibintu urumva birahura. Daniel, ariko njye hari igihe njya ngira amakenga avuga ati wenda Daniel n'ibyahishwe bishobora kuba ari ibitabo wenda bayunguriye mu bindi. Ibyo ntabwo mbizi, ndabitekereza gusa. Si uko mbitekereza, nkavuga ati: "Imana, niba atari ko bimeze, ngumishaho mbifate uko bimeze, mfate icya Daniel, mfate n'icy'ibyahishuwe, biba ari ibitabo bibiri bitandukanye." Iyo ubisomye ubona ko hari ukuntu bijya gusa, ukibaza, bikagutera kwibaza. Ariko wenda ko nimba wenda Yohana yaragiyeyo nyuma yarabibonye, ubwo nibyo yabonye, ni Imana dufite kuba yarabibonye, bakaba batarabivanyemo. Reka wumve: ibirenge bye nabonye bisa n'umuringa w'umuteke, wa muringa w'umuteke nakweretse. Nanone niko ibirenge bye byasaga, umuringa w'umuteke utunganijwe n'umuriro wo mu ruganda, n'ijwi rye ryari rimeze nk'amazi menshi asumira. Urabyumva? Ni bimwe muri Daniyeli. Wibuke hari Daniyeli kangahe? Daniyeli 10:6. Reka dusubireyo, dusubire muri Daniyeli 10:6 wumve. Daniyeli 10:6. Amaboko ye n'ibirenge bye byasaga n'imiringa y'imitekwe. Urabyumva? Hano ni Daniyeli 10:6. Daniyeli 10:6, amaboko ye n'ibirenge bye. Muri Daniyeli urumva ko bafata amaboko n'ibirenge ku buryo ntabwo wabyitiranya. Hano mu byahishuwe batubwira ibirenge gusa. Urabyumva? Ibyahishuwe 12, ibyahishuwe 1:12, 12 kugeza ku 15. 12 kugeza kuri 15. Ibyahishuwe 1:12, 15. Rimwe ngomba kugera kuri refreshing kugira ngo igere kuko yaba ikomeze. Aha 12 kugeza kuri 15, wumve: ibirenge bye byasaga n'umuringa w'umuteke utunganijwe mu ruganda, umuriro w'uruganda. Hari ikindi wongeraho se? Na n'ubu ntabwo uremera, nturemera. Muri Daniyeli 10:6, amaboko ye n'ibirenge bye byasaga n'umuringa w'umuteka. Ibyahishuwe 1:12, 15, ibirenge bye byasaga n'umuringa w'umuteka. Dore umuringa w'umuteke nawukweretse uko wasaga. Mbwira niba hari ikindi cyongeraho. Ahubwo nk'ibi bintu bizagenda gute kugira ngo bikwire mu bantu bose? Icyo nakubwira, niba utari unabizi, bafite gahunda yo kubihindura, bagahindura amabibiriya, bagahindura ibintu byose kugira ngo abantu batabimenye nyine, ko ni benshi batabizi, noneho bizagende bigende nka nyomberi. Nkaba ngushimiye kuba noneho wemeye ukaba ku izima, ukabona ko abantu bose bo muri Bibiliya bari abirabura, bari abirabura. Noneho nibimara kumenyekana neza ko bari abirabura bose, nibwo hazaza ya makuba y'imperuka bavuga, kuko bazamaze kubona ko ibyo babeshye byose bikubiswe hasi, bizagwa. Urabona ya nzu ukuntu bayisenya, basenya inzu ya etaje, y'amataje nk'ijana, ikamanuka igakora free fall, igakora chute libre d'un corps. Niko bizagenda, bazagwa hasi baze barira bose. Yeremiya 13:19: "Ni koko, ni koko, twarazwe ibinyoma." Urumva ko ni ibintu bizaba bikomeye cyane, bizaba bikomeye cyane nibimenyekana. Reba nk'ubu urabimenye, ugiye nawe kubikoraho ubushakashatsi, ubishakishe, ubyigishe abandi, urebe ayo maverisi yose. Ni menshi ayo nayo nabashe kubona, kuko harimo na menshi. Hari indi nigeze kubona mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, iyo umuntu ayikoresha rimwe gusa agahita akwereka ko barabirabura. Urumva ko ngenda nyuze muri izi zose kugira ngo abandi babemera gato bapinga noneho bave ku izima. Ndibaza noneho ubu ngubu ubonye ko abantu bose bo muri biriya barabirabura. Niyo mpamvu ubona mbivuga nshize amanga, ntashidikanya, ntatinya, nta kintu na kimwe ntinya, kuko numenya ukuri bizagutera ubwoba. Ariko nibimara kugutera ubwoba uzabura byose, kuko ndabizi ko 1000%, 1,000,000%, ko ubwoko bw'Imana bwose bwo muri Bibiliya bari abirabura. Abazungu barabizi, Abarabu barabizi, Abashinwa barabizi. Abahinde barabizi, bose barabizi, abirabura nibo batabizi. Niyo mpamvu njya mvuga nti Abashinwa bafite imana yabo, abazungu bafite imana yabo, Abarabu bafite imana yabo, Abashinwa bafite imana yabo, Abahinde bafite imana yabo, twebwe dufite ibishushanyo by'imana zabo. Ni gute twabura kuba turi inyuma? Wa wundi uvuga ngo ntacyo bitwaye, ngo Imana ngo yaraje, ngo iravuga ngo duhaye agakiza, no bose barabizi. Ibi bintu byose barabizi. Ari abazungu barabizi, Abarabu barabizi, ari nabo bagome baduteje abazungu. Hakaza Abashinwa, nabo bafite imana zabo, barabizi. Abahinde bafite bya Buda byabo, barabizi. Ibyo bimana byabo byose nibyo Imana yatubuzana ntitubikurikire. N'ibyo bishushanyo abantu benshi basenga bikubita hasi, nibyo bakujyanyemo. Ngaho mbwira, imana yawe ni iyihe? Abirabura bonyine nibo badafite imana yabo. Question mark, point d'interrogation. What happened? Habaye iki? Ibyo byabaye. Ngira ngo ubu noneho uvuye ku izima, urabimenye. Ahasigaye bisangiza abandi kugira ngo nabo ukuri kuba batore. Murakoze rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, toda raba, tov meyod.